mukunzi w'ikiganiro Sanga Yesu Akuruhure amahoro. Ndagira ngo mbere yuko dutangira ikiganiro cyacu nkwibutse ujya ubikurikira ibiganiro ko turimo gutabariza umuryango wa Paulina Mukaneza inzira birenda gutezwa cyamunara kubera abantu babahemukiye. Ubwo rero abantu barimo kugenda batabara rwose, turi hafi kugera miliyoni 6, hakaza basigaye miliyoni 7 ngo twuzuze miliyoni 13. Ubundi cyamunara iteganijwe 15 z'ukwa gatatu, hasigaye iminsi mike nta kwezi gusigaye, ariko yatangiye umurimo uzawurangiza. Ariko nawe ushatse wabigiramo uruhare, nimero zo gushinyuzaho inkunga yawe urazireba. Ubwo rero rwose nawe Imana yagukoresha uko ubushobozi waba ufite bwose. Hari abagiye batanga menshi, hari abagiye batanga makeya, yewe hano watanze na 2 na 5 ni 10 20. Ntuzigaye rero ngo ntabwo ufite menshi nka babandi batanze menshi nigeze kwabwira ubushize. Nawe ko ari umuntu watanze miliyoni 3, watanze 300, abandi naho kumanura kugeza no ku 2,000. Ubwo rero ibyo simbitindaho cyane. Washaka kuzamenya ikibazo ko kimeze birambuye, yazareba icyigisho cyitwa ibanga ry'umugisha. Uyu munsi rero tugiye gukomeza kwiga ku mwuka wera, ku mbuto ya mwuka wera. Twamaze kubona iby'urukundo, twabonye iby'amahoro n'ibyishimo, ariko mu rukundo twabivangiye hamwe n'ingeso nziza, gukiranuka, byose twabishyize mu rukundo. Ubwo rero twatangiye noneho ikijyanye no kwirinda. Twabonye ko umuntu yinda muri byose, ariko turi mu kintu cyo kwirinda indwara dukoresheje ibiribwa biboneye cyangwa imirire iboneye. Cyangwa nibwo twabonye ibinyobwa biboneye, ariko ubu ngubu turi ku mirire iboneye. Twabonye rero muri make ko amafunguro dufata arimo amatsinda 3 akomeye. Hari itsinda ugereranyije n'intungamubiri zifite ayo mafunguro dufata. Hari intungamubiri ibyitwa proteine. Ibyitwa proteine rero mu Kinyarwanda twavuga ko ari ibyubaka umubiri. Twavuze ko ari nk'uko inzu wayubaka, muri tugeranye n'inzu, ntabwo wajya kubaka inzu ngo ushira agati hariya kandi hari, ahubwo ukoresha ibikoresho bikomeye by'ingirakamaro byabugenewe inzu igakomera. Imibiri yacu nayo ikeneye proteine kugira ngo ikomere. Proteine rero tuzisanga hehe? Mu matungo zirahari, ariko twabonye ko amatungo yangiritse kubera basigaye bayitera inshinge, se ubundi bagazihaye ibiryo bituma bikura vuba vuba nk'inkoko, inka, mbese birarwaye. Ariko twabonye ko mu bimera Imana yaremye mu bimera haba harimo proteine. Twasanze ko zava mu binyamisogwe, mu bishyimbo, muri soya, mu mashaza, mu nkori, aho rwose habamo proteine. Twabonye kandi ko hari ibindi bitera imbaraga. Ibitera imbaraga rero twabonye ko harimo ibinyampeke. Twabonye ibigori, amasaka, uburo, umuceri, ariko twabonye ko mu muceri uriya baba bavanyo ka kantu kumwe k'ikigina ntabwo ari mwiza. Ndetse n'ibigori bavanyo bagize kawunga yabaye umweru dedede ntabwo ari byo. Icyo ntavuzeho ni ingano. Ingano uriya mugati turya w'umweru, burya ingano baba bavuye mu ngano, ariko ingano bavanyeho n'ubundi ka kantu k'ikigina, kandi ka kantu k'ikigina ni ingenzi. Ariyo mpamvu abashaka kwitungira amagara mazima barya uriya mugati w'ikigina bavanze n'ingano zuzuye bataravanaho kariya k'umweru. Ibyo rero ni ibintu by'ibitera imbaraga. Harimo nyine ibinyampeke, harimo ibinyamafufu, ibijumba, amateke, imyumbati, habamo n'amasukari. Muri ibyo tuvuge nk'ikijumba kibamwe amasukari, mu mbati hamwe isukari, ariko noneho n'ibinyamasukari bisanzwe wavuga nk'igisheke, ubuki, naho harimo isukari nyinshi. Ariko noneho ikindi n'ibinyamavuta nabyo bitera amavuta nyine. Ibinyamavuta hari ubunyobwa burimo amavuta, ibigori, soya, ibihwagari, ibyo na byose bitera imbaraga. Hari ibiro by'ingenzi cyane byitwa imboga n'imbuto. Imboga n'imbuto n'ibirinda indwara rero. Itsinda rya 3 rikomeye n'ibirinda indwara biboneka mu mbuto no mu mboga. Ibyo rero birinda indwara, kandi mu by'ukuri iki kiganiro kigamije ko twirinda indwara. Aha rero mu mbuto no mu mboga habamo amavitamine menshi, hakabamo imyunyungugu,
cyangwa se mineho mu gifaransa, hakabamo n'ibikatsi n'ahandi birahari ko naho bibamo cyane. Ibikatsi twabonye ko atari ibintu sintungamubiri, ahubwo bifasha ko nk'igogora ryakorwa neza, rigatuma n'indi intungamubiri zijya neza muri system, zijya neza mu muntu. Okay, muri make nibyo njyagiye kuvuga ku byo twabonye ubushize. Ubu rero nabwiye ko tuzavuga kuri vitamine. Vitamine zinyuranye n'ahantu twazibona, ariko mbere yuko tuvuga kuri vitamine ndagira ngo mvuge ku bintu by'ibirungo twabonye no guteka. Twabonye ko guteka urukarango, amafiriti, ikintu kirire mu mavuta, twabonye ko atari byiza, bishobora gutera kanseri. Tubona ko ahubwo ibintu bitogosheje ari byo byiza by'umwimerere, ariko bibisi noneho rwose biba ari byiza cyane. Twabonye kandi ko amafunguro umuntu adakwiye kuryamana amafunguro, ntabwo byose mbisubiramo washakazara mu kindi kiganiro. Ubwo reka noneho turebe utundi tuntu twadufasha mu bijyanye n'imirire. Iyo umuntu ateka haba hari ibirungo, mu gikoni haba hari ibirungo. Bya birungo bagura mu magazini, biriya bya kwimagi n'ibindi mu bizi biriya bagenda bagura mu dukopo z'amazina yabyo byose, murabizi, abateka barabizi. Biriya birungo ntabwo ari byiza. Pe biryoshye ibiryo, pe ukumva ibiryo biraryoshye cyane. N'uwaba utazi guteka ariko ufashe kwimagi niyo zizwi cyane, haba ari mwakunye, harimo ibintu biryoshya, ariko n'ibintu bitera kanseri biriya bintu. Uwashaka biriya bintu yabigendera kuri rwose akabyirinda. Ahubwo tugiye kureba ibirungo byiza by'umwimerere kandi byuzuyemo amavitamine menshi cyane. Reka turebe ibitunguru. Ndagenda mvuga ibyo tubona mu Rwanda. Igitunguru ni ikintu cyiza cyane. Igitunguru kirinda kanseri, igitunguru kirimo intungamubiri nyinshi, kirimo kirinda indwara z'umutima, kirimo antioxidant ushe nabitinzeho cyane. Vuga ko ibintu antioxidant ni ibintu, hari ibintu biba biri mu mubiri wacu by'imyanda byajemo bitera kanseri, biterwa n'ariya myuka duhumeka, samatayi twagize se, cyangwa ariya mirasire y'izuba, pa imirasire n'izuba ryinshi cyane rikabije, ese cyangwa biriya iyo unyura nko muri radio ya bya bindi myasa, biriya ni ibintu bishobora gutera ibyo bita free radicals cyangwa radical libre. Donc ni ibintu bitera kanseri. Ibintu antioxidant biraza bigafata mpiri bya bintu bitera kanseri, noneho bikaba kwinda kanseri. Mu bitunguru harimo antioxidant. Si ibitunguru gusa, ibi byose tubona harimo rwose antioxidant zishije mu mbuto no mu mboga. None arimo kuvuga ku birungo. Igitunguru, inyanya zuzuyemo ibintu birinda bituma umutima ukora neza, hazuzuyemo vitamine C. Mbese rwose ni byiza cyane. Ntabwo reka mvuga ngo ibitunguru, inyanya, tungurusumu, tangawisi, persil, celery, poivron, cyane itukura, harimo vitamine C na antioxidant, harimo mbese ibi byose ibyo ni ibirungo twibonera iwacu hariya mu isoko, ibyo byose biba bihari. Ibyo mahanga tutabona ntabwo nabivuze, ariko ibitunguru, inyanya, tungurusumu, tangawisi, persil, celery, poivron, ni ibintu byiza cyane birimo intungamubiri. Ubwo rero bya bindi nushaka kubyirinde, ahubwo ukoresha ibi ngibi. Akandi kantu keza kajyanye n'imirire, abashakashatsi berekanye ko kwiyiriza ubusa harimwe mu cyumweru rwose, uwo munsi ukavuga uti reka nywa amazi gusa, kuko ibiryo biraza bikagenda bikanya mu kanwa, bikagenda mu muhogo, bikagenda bikagera mu gifu, byava mu gifu bimaze guseka bikajya mu mara. Mu mara rero niho za ntungamubiri zigira mu muntu. Burya rero kubera ko akenshi hari igihe turya ibintu by'imyanda, navuga ibintu by'imyanda ugiye muri puberi ufatanye, no, ariko tuvuga ibirayi birimo ari amafumbire mvaruganda, bya bintu byose bipfuye, rwa rukaranga, bya bintu mbese turya ibintu bitameze neza, birimo ibintu byanduye. Noneho iyo bigeze mu mara rero, bya myanda iragenda ikihoma ku mara, noneho rero za ntungamubiri ntizibone uko zinjira mu mara kubera ko hahomyeho imyanda. Iyo rero wirije ubusa, kwiriza ubusa nk'umukristo tubikora tutanabitekereza ko nacyo ni cyiza kukimenya. Donc ukanywa amazi nta bindi biryo bihari, donc mbese nivuga ngo ibiryo warayuriye wabwakeye ntacyo uriye, unyoye amazi gusa, amazi aragenda yoze, noneho rero agire imyanda itambuke, noneho n'ibigutunga bibe byagira neza. Kwiriza ubusa rero bifite inyungu nyinshi. Icyambere, bishobora gutuma isukari mu maraso imera neza.
igatunganywa neza. Wirirutsa tuvuga umunsi umwe n'umwirira nko cyumweru. Ushatse wamara n'iminsi 2 n'itatu barayimara. Yes. Cyangwa nirenzeho wayimara unywa amazi. Ikindi gituma ubwonko bukora neza. Kwiriza ubusa ngo igifu kiba cyaruhutse, hari donc n'ubwonko bugakora neza. Kandi noneho kubera ko twabonye ko n'ubundi biro byinshi bituma icyo gihe utarenye n'umva ntabwo uza umubyusha kugabanuka. Urumva rero kwiriza ubusa ni ikintu cy'ingenzi cyane. Bijyanye n'ibyo byo kusukura umubiri, hari ikintu cyitwa amakara. Hari abantu benshi bayazi. Amakara ariya hari abantu bazi ko barayasya, barayasya cyane cyane bavuga ari amakara y'intusi zitwa maideni. N'amakara y'intusi amakara cyangwa iyo byose hari aho bayagura, hari abantu bayagura. Nta nubwo nahenda ikiro kigura 2 amafaranga 2 numva kandi kimarana iminsi. Kubera ko umubiri wanjye haba harimo ayo matoxine cyangwa iyo myanda, iyo ushobora kunywa amakara arafasha cyane. Niyeze gusoma ko muri ambulance z'abanyamerika si zose 100% ko zimwe nyinshi, zimwe na zimwe cyangwa sinibuka, ariko hari ziba zitaba zigiye zidafite amakara. Kuko amakara nicyo kintu ngo cyambere kicuburuzi. Hari umushakashatsi wafashe cyanure ni uburozi buhambaye cyane, aravuga ati reka mbereke imbaraga y'amakara, afata cyanure avanga n'amakara aranywa ntiyagira icyaba. Mu by'ukuri mu miryango acabaye kwe kuha amakara, kuko nk'umwana ashobora kugenda akafata ibinini akamira atari umwana muto atabizi. Icyo gihe umuhaye amakara biragenda bikaneutraliza bikica bwa burozi byandi wafata nk'uburozi umwana yaranye ibinini byinshi bitagize. Amakara rero wambwitse se umuntu yayanywa ate? Amakara tuvuge ufata nk'igice cya litiro cy'amazi, noneho rero ugashyiramo ibiyiko, ubanza bien sûr ufashe nk'igikombe kinini cyangwa recipiere ikintu cyose ushyiramo litiro y'amazi, igice cya litiro cy'amazi, ubanzamo ibiyiko 2 by'amakara binini, ntabwo areka ibiyiko 2 by'amakara. None ukayibanza hasi kuko iyo ushyize hejuru y'amazi biratumuka. Banza ufate ikintu ugiye kuvangiramo, ubanzemo ibiyiko 2 by'amakara, usuke 1/2 cya litiro, uvange neza bivangavange, uyungure n'akayunguruzo, noneho nkwe ayo mazi 3 mu cyumweru nibura. Ibyo bintu bizajya bigufasha kugira gute gusohora ya myanda. Ariko ikitonderwa gikomeye mu kwe kumenya, niba hari umuti urimo kunywa, tuvuye uri kwa muganga, umuntu ufata imiti yo kwa muganga, iyo miti nyiraho ku miti burya n'uburozi. Imiti irakiza, abaganga banyihanganire ariko barabizi, imiti n'uburozi. Donc hari ibyo ikiza umuti rwose niyo ngati nuwunywa uragutera ikiniki. Nzi abantu bagiye barwara impyiko, abantu bagiye bajya no kuri dialyse kubera iki? Kubera imiti banyoye. Noneho rero iyo uri nko kunywa umuti runaka, simwa ngo imiti mwireke burundu wo ikada, ntabwo abaganga babihandikiye. Urimo kunywa umuti runaka ntabwo mvuga ngo ureke, ariko wiyuvanga n'amakara, kubera ko amakara nuyanywa araza wa muti ukiwunywa, amakara agira ngo n'uburozi agende asenye ibyo wa muti ari gukora. Ni ukuvuga ngo niba ndimo kunywa umuti, uvugenda nyuma umuti 2 n'urugero, winywa amakara 2 n'igice cyangwa 3, banza ureke wa muti ubanza ukora umurimo wawo, yenda uhashe nk'amasaha 3, ibyo umuti ugomba gukora wawukoze, none uze kubona kunywa amakara, kuko amakara afite ubushobozi bwo kugenda akagira ngo wa muti n'uburozi, amakara agasenya ibyo umuti ari gukora. Ngira ngo icyo kirumvikana. 3 mu cyumweru, 1/2 cya litiro, washyiramo ibiyiko 2 by'amakara ukabinywa, noneho ya myanda ikava mu mubiri wawe. Ikindi rero amakara navuga ko yoroshye cyane kuyabona, 2,000 rwose ikiro n'amakara menshi. Ariko noneho hari ikindi cyitwa aloe vera, ko nakantu karimo n'intungamubiri nyinshi, murabireba kuri video. Aloe vera yo ihenze kurenzaho kuko harimo n'ibintu iragenda ikayungura rwose, ngira ngo murabona ukuntu kuri video babibereka. Ndumva rero mu by'ukuri wabishobora yagura aloe vera ko ifite ubushobozi burenze kure ubw'amakara. Telefone y'uwo mwareba
yo mwabaza irahari n'amazina arahari, uwashaka rero aloe vera mwazayibaza uriya uwo musore uri hariya mureba telefone n'amazina yaho ngaho. Ikindi kintu cy'ingenzi cyane ni gikukuru. Gikukuru ni umunyu w'umukara, ni akenshi kiba ari ikibuye gutya kinini, ni umunyu wo ku nyanja, sel marin mu gifaransa, cyangwa mbese n'icyunyu turakizi iki gikukuru. Gikukuru rero nacyo hari icyo bagura iseye baseye, ushatse wayigura kuriya. Ese nubwo wagenda ukagigura mu isoko kimeze kwa kundi kimeze, ukakisekurira kakavamwa agafu, none ugashyira amazi ukanywa. Gikukuru burya ntabwo ihenda na gato. Gikukuru nayo harimo imyunyungugu myinshi umuntu aba akeneye. Nibangiye mvuga rwose ibintu tubona mu Rwanda byoroshye. Harimo imyunyungugu, ifite calcium nyinshi, ifite kandi sora n'imyanda nayo, kuko mu biracu haba harimo imyanda. Dekenda ndekera ibyo ngibyo ku bintu nari nashatse kuvuga, ku bintu bijyanye n'amagara mazima, nyine ibintu twarya cyangwa twanywa bidufasha. Reka noneho ngere ku mavitamine. Ariko reka mvuge n'ikindi kintu cyitwa igisura. Igisura nacyo kiraboneka kandi Kigali, mu Rwanda kiraboneka. Igisura munini cya cyatsi ngo kiba mu ishyamba, cyangwa hari n'ababitera, haraho nigeze kuzasanga biteye kirahanda, ariko biriya bibabi byacyo barabyumisha, noneho rero bikagira bakavanamo agafu ukakanywa. Igisura nacyo kirasukura, kiyungura amaraso, ni kiza cyane nacyo, washoboye kujya kinywa yakinywa. Ni ibintu by'iza cyane. Ibumba naryo ririmo sel mineral cyangwa imyunyungugu myinshi cyane, ziriya za calcium, za zinc, byose biruzuye, za potassium, byose byuzuyemo mu ibumba naryo, cyane cyane ibumba ry'icyatsi. Donc nukuvuga ngo reka ndandikira, hari byinshi umuntu yavuga ariko ntawe bivuga ngo abirangize, ni tumwe nagiye mvuga mfata gutyo. Reka noneho turebe, nabwiye ko tugana ku bya vitamine. Vitamine twamenye ko tuzibona mu mboga no mu mbuto bibisi, kandi ikintu hari kibisi. Ndumva nagize kubabwira ko vitamine wageranye n'agasimba, kuko iyo vitamine itetse irapfa. Nufara mu by'ukuri vitamine hari amoko A, B, C, D, E, K. Vitamine rero hari amoko abiri y'amavitamine. Hari vitamine zivanga n'amazi, B na C zivanga n'amazi mu mubiri nyine. Ariko rero A, D, E, K zo zivanga n'amavuta, ibinyamavuta meza, amavuta ari mu mubiri, ariko kandi zishobora kuba stoke mu mubiri. Reka noneho turebe vitamine A, turebe ku murongo, turebe vitamine A. Nabwiye ko tugenda tureba vitamine, izina ryayo n'ikimaze naho iboneka n'ahantu wayikura. Vitamine A ni antioxidant iteye ubwoba, nini cyane. Ifite rero ibintu byinshi ikora mu mubiri w'umuntu, kandi ituma umuntu areba neza. Umuntu agiye vitamine, mbese ntapfe kurwara indwara y'amaso. Ikindi ituma amagufa akomera akakura neza. Ikindi kandi vitamine A ifasha uruhu. Umuntu ufite ugira vitamine A agira uruhu rwiza. Kandi irinda infection, ifite immunité, irwanya ntuza rero, iduha immunité cyangwa ubudahangarwa bw'umubiri. Twayivana he rero? Nabwiye ko uretse amavitamine cyane cyane abona mu mbuto no mu mboga, ariko reka mvuge ibintu bimoneka iwacu, ibintu biboneka iwacu tutagiye mu byo mu mahanga. Reka twe ziriya poivron zitukura, harimo vitamine A nyinshi cyane. Ikindi kintu umenye vuba aha, biriya bibabi bya beterave. Njya ngira akarima k'igikoni, beterave ndazihinga. Beterave rero najyaga nifatira biriya bijumba byo hasi, ibibabi nkabijugunya, kumbi ufasha ariya mababi ukayatogosa, amazi avuyemo n'intuza afite vitamine A nyinshi. Ariko mu bijumba, ikijumba hari uwavuga ngo wambaye ikirezi ntamenya ko kera. Ikijumba ni ikintu cy'ingirakamaro cyane, harimo isukari y'umwimerere nziza, harimo vitamine A. Ikijumba ni ikintu cyiza cyane. Kandi noneho kubera ko mu Rwanda bihera mu by'ukuri, sinibwira ko bashyiramo ya fumbire mvaruganda, ntabwo nibwira ko bashyiramo rwose. Niyo ngo ikijumba agiye ukakigura ku isoko ukakirya, kirakugira akamaro cyane. Karoti rero noneho by'umwihariko, karoti rwose
uretse ko karoti harizawe n'ingorane haraho bashyira ifumbire mvaruganda ku karoti habamo vitamine A nyinshi cyane. Epinari rwose ni nziza uzihinze, nta muntu wavuga ngo atuye umujyi ntabwo yabura akarima k'igikoni, nubwo wafata biriya bivaze, ikivaze ukakigura ukagitereka ahantu ugashyiramo ugateramo epinari ariko noneho rwose wakora uko ushoboye kose, nubwo kaba karima ka metero kare 2 cyangwa 3 se cyangwa karenzo cyangwa tukureho cyangwa ugashyira no mu bivaze, ariko ahari ubushake n'ubushobozi buraboneka. Donc za epinari rero ni imboga nziza cyane, amashu n'ibihaza, aho ni ibintu tubona aho tubona vitamine A. Reka rero turebe vitamine B. Vitamine B harimo amoko 8 ya vitamine B. Vitamine B hari vitamine B1, B2, B3, vitamine B4 ntibaho, hanyuma vitamine B5, gatandatu, 7 ntibaho, 8, 9, 10 na 11 ntibaho, na vitamine B12. Reka turebe vitamine B. Vitamine A nabibutsaga ko yo ivanga ijya muri system cyangwa injyamo bivanze n'amavuta, ariko vitamine B yo ivanga n'amazi, birosho yivanga ro n'amazi mu mubiri. Vitamine B1 rero ituma umuntu agira imbaraga, kandi ikora ku bwonko bugakora neza, kandi noneho no gukura k'umwana kugira mwana kure neza bakeneye vitamine B1. Twayivana he rero? Twayivana mu nyampeke, mu mashaza, muri zira mboga. Nabwiye ko vitamine muri rusange ziboneka mu mbuto no mu mboga, ibyo rero nzagura ko byose ni imbuto n'imboga. Donc mu macunga, mu mashaza, mu ndimu, mu bishyimbo, mu biriya byose cyangwa n'umumero w'ingano. Nigeze kuba iyo ufashe ingano ukamera nkaho hari ukuntu babigira ugashyiramo n'utuzi ari ugashyira ahantu hihishe, sinzi ko babyize ko narabibonye, nziko bibaho. Noneho ingano zikamera nkaho zitangira kumera, umumero w'ingano. Wa mumero w'ingano nawo ubamo vitamine B nyinshi cyane. Abashaka babigira yenda buri hari nababize ko narabibonye. Yes, donc umumero ingano zitangiye kumera zitwa ngo twatutangiye kumera habamo vitamine B1 nyinshi cyane. Vitamine B2 rero, vitamine B nayo itanga imbaraga. Donc vitamine B urabona ko nyinshi turaza kubona ko zitanga imbaraga. Iriya rero yongera ituma globule blanc ziyongera zikamera neza cyane, kandi imisemburo dukeneye mu mubiri. Vitamine B2 ituma tugira imisemburo myiza, kandi umuntu donc umubiri w'umuntu ugakora neza. Reka turebe rero ahantu tubibona. Vitamine B2 iboneka n'undi mu nyampeke, ikaboneka rero mu mboga zira rwatsi, za dodo, za epinari, zira mboga zose bavuga. Hari ibyo bita nuts cyangwa noix, ni hari za cashew nuts, turiya tuntu bahekenya, macadamia, donc n'utuntu bagura mu Rwanda ifodi ko tutari ntabwo twari tutuzi, ariko n'utuntu twingira akamaro cyane zibamo rero za noix. Mu magi habamo vitamine B2. Ubwo navuze amagi nabwiye ko cyane nzatinda ku bintu by'ibimera, cyangwa kuko iby'inyama ntabwo nzabitindaho cyane kuko inyama zarangiritse n'inkoko zira pondeuse. Ariko inkoko, niba ari inkoko ya kinyarwanda itari pondeuse yakuze bisanzwe, itari yayindi bateye hormone cyangwa batumye bayihaye ibintu bikure byihuse, irya ntabwo ari nziza. Ariko niba ari inkoko ari igira ry'umwimerere ritari gira pondeuse, rwose habamo vitamine B2 nziza cyane. Irya muhondo w'igihe habamo cholesterol nyinshi cyane. Uramutse ufite umuvuduko wo hejuru w'amaraso byakugwa nabi. Banze umenye ko nta kirugutwa, ariko niba uri muzima nka 3 mu cyumweru rwose uzabona vitamine B2 nziza, bitume nawe uba muzima. Vitamine B3 rero, vitamine B3 nayo itera imbaraga. Donc twabonye ko vitamine B akenshi uzakubona ko atera imbaraga. Iyo rero atuma umuntu akura neza. Reka rero turebe ahantu twabona ama vitamine B3. Vitamine B3 iboneka mu binyobwa, no mu zindi
ibinyampeke bindi. Uretse rero akenshi biboneka muri by'intuza by'amafi n'umwijima n'iki byose, ariko byo ntitwitindaho cyane kubera impamvu nababwiye. Ariko mu bunyobwa rwose, reka twihute tugere kuri vitamine B5 ko vitamine B4 ntabwo ibaho, sinzi impamvu bayisimbutse, ubwo n'abashakashatsi babimenya. Vitamine B5 rero irwanya stress ko ni ijambo navuga ryayo nk'ikinyarwanda twese turarizi, imihangayiko. Hari nk'igihe umuntu afite akazi kenshi akaradasinziriye, ukabona aravuga nabi, imihangayiko bikamutera indwara, bikamutera igifu, bikamutera umutwe w'amaraso, bikamutera iki byose. Stress usanga abantu ibahitanye. Hari n'igihe umuntu wasanga umuntu yapfuye, yituye hasi yapfuye kubera stress. Iyi rero vitamine irwanya stress. Kandi vitamine B5 ndagira mvuga iby'ingenzi gusa, ituma uruhu rumera neza. Hari ni mubyara wa mama, aracyana ariho rwose, banganaga n'imyaka. Uwo mubyara wa mama yigeze kurwaza umwana, arwara urubara ku mubiri, ya assistant medical yazi byo kwa muganga, ajyana kwa muganga biranga, birananirana pe. Bimaze kunanirana, wewe akora ubushakashatsi, atumiza ibitabo i Burayi, yikora ubushakashatsi. Noneho rero aragira aza kuvumbura ko vitamine B5 yamukiriza umwana. N'umusaza witwa Karega, ntabwo kuko sinibanga, ni umuntu ukundana, si ibanga abibwira abashatsi bose, bababwira uwo muti. Noneho avura umwana we, arakira, urubara rurakira, urubara rwose ruzi ugasanga umuntu yabaye nk'umuzungu, rurakira. Abantu rero nanjye harabo guhera yabimbwira, nanjye harabo nagiye mbibwira. Hari nk'umuntu abibwiye yaratangiye kuzana urubara, ariko rurimo kugenda ruvaho. Bien sûr ntabwo ari ikintu kiza ko kanya ngo ukizeho burakeye, cyangwa nyuma y'ukwezi bashaka kumara igihe, ariko ifo ko ari vitamine niba ko ntacyo bitwaye cyane. Vitamine B5 rero igira ibyo kwisiga ku mubiri, kagira n'ibinini byo kunywa. Niba rero ufite icyo kibazo rwose, ni umuti uboneye ubuntu, uzashatse iyo vitamine B5 uyinywe kandi uyisige, urubara niba rwarutangiye ruzagira. Twayibona he rero vitamine B5? Uretse iyo miti, ngo navuze ku muntu ufite urubara nyine ufite ikibazo gikomeye cy'urubara, ariko niba ushaka kwigira mu mubiri kugira ngo wigire uruhu ruzima utarwaye, wayibona mu masereyali cyangwa mu binyampeke, wayibona mu magi ririya ritogosheje, wayibona mu bihwagari, wanayibona no mu bihumyo. Iyo ni vitamine B5. Reka turebe vitamine B6. Izi za vitamine B5, za vitamine B zose rero twabonye ko zivangwa n'amazi, biro zikazijya muri system. Reka rero turebe vitamine B6. Vitamine B6 ituma imitekerereze imera neza, psychique, équilibre psychique. Donc ukumva umeze neza, guwe neza, nta icyo gihe rero vitamine B6 ituma n'isukari mu mubiri imera ujya ku rugero rwiza. Kandi ituma n'ubudahangarwa bwawe buhagarara neza. Donc ituma ubudahangarwa buhagarara neza, kuko ofite ubudahangarwa mvuga ngo abasirikare bakurindira umubiri. Ibi byose turimo kuvuga, ibi by'imbuto n'imboga n'ama vitamine byose bifasha ubudahangarwa, birinda indwara. Kurinda indwara ni ikintu uvuga ngo ushobora guhura na microbe. Umuntu arwaye igituntu n'urugero, ubudahangarwa bwanjye bumeze nabi, arakoroye, noneho rero ndahumetse, ubudahangarwa abasirikare ni bakeya, igituntu ndakirwaye. Undi muzima ufite ubudahangarwa bukomeye, abasirikare ni benshi, microbe igituntu arayihumetse, abasirikare bahise baza barahurura, microbe barayinesha, microbe irapfa. Ubudahangarwa ni ikintu cy'ingenzi cyane. Nuvuga mu by'ukuri ngo muri vitamine B6 ituma nyine na immunity ihagarara neza. Twayibona he rero? Mu bintu bitari inyama cyangwa amafi cyangwa inkoko, twayibona mu mashaza, twayibona mu binyampeke, twayibona kandi mu birayi, no muri sezame ndetse no mu bihwagari. Sezame ni utuntu duto cyane turi mu Rwanda, ndi kera ntabwo nyina ntuzo natubonye vuba aha,
duto cyane bahekenya dufasha ubwonko. Sesame n'utuntu bantu hari abantu batugira bari bitabaguruza baratugira twa sesame twiza cyane dufasha ubwonko kandi tubonye ko dutanga nyine vitamine B6 vitamine B6. Reka rero tugere kuri vitamine B8 nayo ivangwa mu mazi. Vitamine B8 ituma isukari n'ibinure kuko umuntu akeneye bihagarara neza mbese bikora neza bihagarara neza bikabikontrola rwose kabishyira ku murongo neza. Ya vitamine B6 twayibona hehe rero? Twayibona mu masoya, soya n'ibindi bishyimbo, amashaza bene ibyo. Twayibona muri chou-fleur. Chou-fleur turayizi ni yindi imeze nka brocoli ariko noneho ni chou-fleur y'umweru ariko noneho brocoli yo ni icyatsi kibisi. Twayibona mu muhondo w'igi. Twayibona muri inde za nuts cyangwa za noix. No mu bindi binyampeke bindi rero. Iyo ni vitamine B8 ikontrola isukari n'ibinure. Vitamine B9 ni vitamine y'abagore batwite. Umugore utwite aba afite umwana mu nda, umwana ugomba kuzagira ingingo zose zikoze neza, afite amaguru, afite amaboko, afite ubwonko, afite ibyangombwa byose, kugira ngo ibyo byose bikorwe neza abakeneye vitamine B9, acide folique. Umwana kana kari mu nda uko karemwa uko Imana ikarema ariko noneho ni na vitamine B9 karafasha. Kandi vitamine B9 ikora ku mikorere y'ubwonko. Ibigiraho akamaro cyane. Ikindi ifasha bwa budahangarwa hose mbese unarebye ibi byose tuba ubudahangarwa bw'umubiri. Mwibukire rero nkubwire ku nshuro kangaye ko ibi byose byo kwirinda indwara nyine n'ubudahangarwa abasirikare bagahagarara neza. Bakarinda umubiri wawe nyine ifasha kuri immunity abasirikare bagahagaze neza. Ituma kandi niba ukomeretse hakira vuba igisebe kigakira vuba. Hari abantu bose nzi bajya bakomereka, hari mu byarangiye twabanaga kera iyo yakomerekaga yoyo n'abara kantu gato cyane hakabyimba ubwo baga yabuze iyo vitamine. Niko nibwira. Twayibona hereri vitamine B9. Twayibona muri epinari. Epinari ni imboga nziza cyane. Twayibona muri letu nibyo mu Kinyarwanda bita salade. Biriya biba byoroshye cyane. Salade ubundi mbese urebye muri salade n'ibiriya bibisi baba navanga vanze binyuranye, ariko biriya bita letu bayibona muri salade ariko letu unashaka biriya bita salade mu isoko ugiye muri salade niyo bakwereka. Bakagwaro beterave habamo iyo ntuza vitamine B9 nyinshi cyane muri beterave no mwishu. Kandi ikaba mu bihwagari, ikaba mu binyamisogwe, mu bishyimbo, muri soya cyane, ikaba no mu binyampeke biriya bakizemo. Hari igihe usanga no mu isoko harahari ugasanga bafasha amafu y'igikoma ariko bongeyemo n'amavitamine. Ibyo rero nabyo birafasha. Reka rero tujye kuri vitamine B12. Vitamine B12 ifasha globule blanc cyangwa insoro zitukura n'izumweru. Kandi nanone ituma ubwonko bukora neza. Igatuma n'amagufa akora neza. Reka rero tureba hano twayibona mu mata. Amata nukitondera ntabwo wanywa amata menshi ariko sinavuga ngo yareke burundu. Ariko tuyabona cyane mu magi atogosheje, magi muri soya no umuceri wa wundi mwiza twavuzeho. Umuceri ugifite agahu kawo niwo mwiza kuko ikintu cyose ari umuceri, ari ingano, ari umuceri, ingano, hari ikindi bavanaho agahu n'iki ndumva ntibutse icyo ari cyo, ariko rero iyo bavanyeho agahu kayo baragira nyine biba bitaki n'ikigori. Voilà, ikigori nacyo ari ukuntu bavanamo intuze gasigari kawunga. Yes, ubwo rero ibintu bicyuzuye bigifite kagahu biba ari byiza cyane. Aho rero navuga ko vitamine B12 nyine iboneka muri soya no mu muceri batunganyije. Nako ugifite agahu kayo. Reka tugire kuri vitamine C. Za B8 twazitinzoza ni nyinshi cyane. Reka rero vitamine C ni ingenzi cyane. Vitamine C ifite antioxidant nyinshi cyane. Burya nko mu ndimu. Bien sûr indimu
iyo urwara igifu ntabwo wapfa kuyinywa kenshi nyinshi cyane, ariko muri vitamine C mu mbuto rwose habamo mu mbuto nyinshi no mu mboga habamo vitamine C nyinshi. Donc igira rero ifasha immunity na antioxidant bya bindi bitera kanseri, ntazi izina ryacyo mu Kinyarwanda byitwa free radicals, iraza ikabifata mpiri, ufite vitamine C kanseri ukaba wayirinda. Kandi ukagira ubudahangarwa bukomeye, amagufa aragakomera, amenyo, ishinya, hari abantu bajya bava amaraso mu ishinya. Icyo gihe ufashe vitamine C akenshi babura vitamine C, kandi kakurinda kuba wagira infection ni nka kurya mbese microbe zikugera ugahita ugira infection, hakabyimba hakabamwe amashyira n'ibiki byose wagize infection. Ariko vitamine C uyifite ntabwo wagira infection, kandi tuma n'ibisebe bikira vuba, kandi tuma iyo ufite vitamine C umuntu burya akeneye n'ubutare muri we fer. Donc ntabwo fer rero tupfa kwibona aho tubonye hose, ariko ituma yinjira muri, donc fer niba ufashe ikintu kirimo fer bituma yinjira mu, ufite vitamine C ituma ya fer ijya muri systeme ikujyamo ikajyamo nyine ikagira akamaro. Iboneka mu bimera nyine, vitamine C iboneka mu bimera byinshi. Iboneka mu bimera byinshi, harimo cyane cyane poivron zira zitukura, broccoli ni uruboga rw'ingenzi cyane, ni nka chou fleur ariko nto icyatsi kibisi. Ishobora kuba yaravuye mu mahanga ko ngiye nkura ndi umwana ntabwo nayibonaga, kandi ari hano mu Rwanda. Nishi isanzwe na beterave, kandi byose ni ibintu ushobora kurya ari bibisi. Ese cyangwa akariro kagakoraho gutya gusa gato cyane gusa, ariko ziteke ngo zishye rwose ngo tubaga twahiye, oya no, ntikozeho gutya kararangiye. Mu mbuto rero vitamine C iboneka mu mboga no mu mbuto, iboneka mu macunga, muri fraise ndasi, ariko zirahari fraise cyangwa mu nkeri yitwa inkeri, tuyibona kandi muri mango cyangwa mu mwembe, tukayibona muri goyave rero ni amapera. Amapera ni ikintu abantu basuzugura, bazi ko ari nk'ibintu bari by'inyoni gusa. Amapera rwose nigeze kujya ahantu ndi umushyitsi, hari igiti cy'ipera cyeze neza cyane, byinshi ubona birimo kuhunguka, ariko mu mafunguro bampaye ntabwo bazanye imbuto zindi baguze, ariko amapera ntayo bazanyeho. Ndavuga nto ya ari amapera ahubwo baranansoromye bati rwose ngaho itahanire, ndayatahana. Amapera rero abamo vitamine C nyinshi cyane, kandi mu by'ukuri hari ahantu henshi mu giturage amapera bahari, cyangwa abantu banayiterera. Vitamine C ni ingenzi cyane. Vitamine D nayo ivangwa mu mavuta, be na selizo ziva mu mazi yo ivangwa amavuta. Vitamine D rero ituma amagufa akomera n'amenyo, ituma rero calcium, donc iyo cyane cyane umuntu ayivana no kuzuba. Iyo ugiye kuzuba keza cya kindi cy'igikatu kigutwika ihura rya gutana kanseri utarebye neza, cyane cyane abazungu bafite uruhu rumeze kuriya, ariko rya zuba ryiza ritagutwika rigiye ku mubiri wawe nk'irya saa 3 rwose bari tarakomera saa 2 saa 3 gutyo, ku ruhu rwawe bikora vitamine D, noneho igatuma amagufa akomera. Calcium igakora neza na phosphore biri mu maraso igakora neza. Ubundi rero ituma n'uturemangingo dukora neza. Ikindi kandi nayo ituma ubudahangarwa bumera neza. Igatuma kandi ngira n'ubuzima bwiza muri rusange. Vitamine D rero nayivana hehe? Twabonye ko tuyivana ku zuba, kandi ubundi tuyivana mu muceri no muri soya. Ntabwo ari henshi cyane tuyivana. Ariko muri avoka no mu bihumyo nabyo irahari. Mu miraseze rero harimo ibyo bita melatonin byituma n'umuntu asinzira neza. Reka rero turebe vitamine E. Vitamine E nayo ituma ubudahangarwa, izi vitamine zose urebye mu by'ukuri ituma ubudahangarwa bukora neza, kandi kanda kuba wagira infection bikoroheje byoroshye, kandi katuma n'umutima wawe ukora neza. Vitamine E ituma umutima ukora neza. Ahantu twayibona vitamine E, twayibona mu mavuta, mu bunyobwa,
tukayibona mu binyampeke, tukayibona muri tomate cyangwa inyanya, tukayibona muri avoka. Avoka ntugatinye kuyirya buri munsi, n'ibihwagari, kandi n'umuhwagari irimo. Avoka ntugatinye kuyirya buri munsi. Hari abavuga bati isi avoka ko rwose ari ibinure bigize, ari ibinure ndashaka kunanuka, none avoka se ninyirya sinzabyibuha. Avoka ifite amavuta koko, ariko amavuta yo muri avoka ni amavuta meza yirukana amavuta mabi. Ko burya hari amavuta y'ubwoko biri, hari amavuta meza n'amavuta mabi. Amavuta yo muri avoka ni amavuta meza yirukana amavuta mabi. Ntabwo rero ahubwo kandi abashaka kunanuka barya avoka. Njye nyifata buri munsi rero avoka. So ngo njye ndya cyavuga kingana icyo cyose cyonyine, ko niba ari gato ndafata kamwe, niba ari ngigabanyemo kabiri, ariko avoka buri munsi ndayifata. Ni avocado ni nziza cyane, iboneka muri vitamine bambe muri avoka habonekamo muri avoka harimo vitamine E. Vitamine we nyuma tugiye kureba ni vitamine K. Vitamine K ituma amaraso avura vuba, yavura. Hari abantu bashaka kuva amaraso ntahagarare. Ubwo rero baba bura vitamine K. Singwa ngo ni buri gihe, ariko rero ushobora kuba vitamine K noneho amaraso ukaba wava ntugire. Kandi ituma n'amagufa akomera. Vitamine K rero ituma ikindi ikorwa mu mara. Amara yacu ashobora kuyikora muri vitamine K. Bambe amara yacu ashobora gukora vitamine K. Burya Imana izi ubwenge. Twayivanaho rero vitamine K. Vitamine K iba muri epinari, ibona muri epinari, ukayibona mu mashu, ukayibona muri brokoli. Brokoli ni cya kindi cy'icyatsi kibisi kimeze nka chou-fleur. Ukayibona kandi muri byo twita salade, ariko ni salade rero ni lettuce. Tukayibona mu bishyimbo, mu mashaza, kandi tukayibona no mu zindi mboga nyinshi, imboga rwatsi. Ndumva araho nshaka kugarukira kubijyanye no kwitungira amagara mazima. Ndagira ngo nkubwire umuvandimwe ko ibi byose ubiha agaciro. Ntabwo Imana ishaka kuba umurwayi kandi wamenye uburyo bwo kwirinda indwara. Nagiye mbabwira kenshi ngo aho utangiye ibiganiro byo kwitungira amagara mazima, hari wavuze ngo urya ibiryo nk'urya imiti, utazageraho urya imiti nk'urya ibiryo. Ni ukuvuga ngo ibi bakubwiye gerageza kubishaka, ubudahangarwa bwawe bukomere. Wevuga ngo ndashaka agafiriti, wevuga ngo kakanaka kararyoshye, ngo bya birungo se ngo ko narimenyeye guteka. Oya, ni ijambo ry'Imana tubwira ngo mu Baroma igice cya 12 ngo mutange imibiri yanyu ibitambo bizima byiza bishimwa n'Imana, niko kwikorera kwiza. Cyangwa niko kwikorera kuboneye. Kandi twabonye mu Rwanda ntabwo nagiye mpasaba kuko nagiye mpavuga kenshi mu Rwanda rwa gatatu rwa Yohana umurongo wa 2, kuko ni igice kimwe gusa avuga ngo ukuntu ashaka kugubwa neza kwa Mutaraga nuvuga ngo ndamfite amagara mazima nkuko iby'umwuka bimeze neza. Yes, ntabwo Imana ishaka kubura umurwayi ngo witere indwara, ishaka kuba muzima, ukirinda indwara kwa muzima, ukayikorera neza, atari wowe wabigizemo uruhare. Ikindi nindi somo nanone bijyanye n'ibyo ni somo tubona mu Rwambere rw'Abatesalonike igice cya 5:23-24. Ni nanone Paulo yabandikiye avuga ati ndashaka kugubwa neza, ndako ati mube bataraga mube bazima. Bashaka baza kwasoma, ariko rero ni inama none Paulo atanga avuga ati mube bazima, mwirinde indwara, ndashaka umuba bazima. Hano rero mu by'ukuri birababaje cyane, usanga bibabaje umuntu akavuga ati reka ntabwo byo ntabishobora. Ntabwo ntabishobora rwose. Ntabwo ushobora se noneho niba uri umukristo ugendera mu ijambo ry'Imana, hari igihe usanga duha agaciro ibice bimwe by'umubiri. Umuntu agizwe n'ibice bitatu. Nongere mbisubiremo. Hari uby'umwuka, usanga ari by'abakristo cyane cyane duha agaciro. Imibanire yawe n'Imana ni byiza cyane, Imana ibishimwe rwose. Hari n'iby'imitekerereze, ubwenge tusa, ariko noneho hari noneho n'uyu mubiri Imana yampaye. Paulo yandikira ko ati
imibiri yanyu ni ingoro z'umwuka wera. Ntabwo ndo nkwiye kwica umubiri ko nshatse, sinkwiye kumufata uko nshatse. Reka nkore menye ngira ibyo menya nakwitungira amagara mazima, bityo nimpamo nkorera Imana nezerewe ntacyo nishinja. Nagiye mbabwira ngo ndagerageza uko nshoboye. Ndamutse ndwaye birashoboka ko ndamutse indwara ingezeho nabwo nibura ntacyo nishinja. Ibyo nagomba gukora byose narabikoze. Ikintu mbona nzi ko kingira nabi ndakireka, icyo numva kimfasha nkagifata. Reka rondekeraho mukunzi warudukurikiye, ariko nagira ngo nkubwire ngo fata icyemezo. Fata icyemezo rwose, wumve ko wakwitungira amagara mazima, Imana ikanezerwa. Na Yesu ntabwo ndibuka ko atapfa kurya ibyo abonye byose, ndibuka ko atapfaga nawe yagendaga kuri gahunda. Kandi twabonye umushize ko Imana ikire mu muntu yamuhaye ibimera ngo bari byo bimutunga. Niko twabonye. Kandi igihe abantu bararamaga, twabonye ko abantu batangiye kurya inyama, kandi Imana ikire mu muntu amafi yarahari, inyama zari zihari, ariko yavuze ati dore ibimera nibyo ngwaye kubigutunga. Ariko nyuma y'umuzo nibwo abantu batangiye kurya inyama, ariko nabwo n'ubundi dupfa vuba. Ubwo rero mwene data, nshuti yanjye, ihangane rwose ufate icyemezo witungira amagara mazima, bigusabye nkwinginga mu izina rya Yesu. Dusoza reka dusenge. Mana nzemwamo icyubahiro, tuje imbere tugushima. Tugushimiye ko duhaye kuganira ku ijambo ryawe, ijambo rifasha abana ngo bitungira amagara mazima. Mana ha buri wese kubiha agaciro. Inama zatanzwe be kumva ngo ni ibintu gusa, ahubwo babiha agaciro kugira ngo twitungire amagara mazima, tugukorere tunezerewe. Tubisabye mu izina rya Yesu. Amen.